ibihe byiza kuri wowe munako subscribe kuri Gasuku Media TV ni wa mungu abanyarwanda Jesu kizo mipanga icyogere mu nkuba umwami wabagore ngirango murabizi neza nkuko mbangenda mbageza amakuru maragenda cicikana hirya no hino muri za harakati za nyima nibereye nagiye kubona mbona inkuru ngezeho yuko uwitwa Micomyiza Jean Paul Micomyiza gute umuntu w'umujenoside yitwa Micomyiza ndumva ahubwo yagakwiye gushakirwa irindi zina risimbura zina Micomyiza kuko ntago mbyumva ntago twikomereze nta kibazo uyu Micomyiza Jean Paul yaratuye mu gihugu cya Suède aho yaramaze imyaka 15 atuye mu gihugu cya Suède ariko akaba ashinjwa ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994 ubwo yigaga mu mwaka wa kabiri wa sayansi muri kaminuza mu yahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda hari yibutari ndetse ibi byaha bya genocide ashinjwa yabikoze mu cyahoze ari prefegitura ya Butare kera uyu mugabo aho ngaho mu kigo cy'Ibutare muri kaminuza y'Ibutare yabaga mu itsinda bitaga crise ryanagiye ryica abantu benshi cyane muri icyo gihe cy'umwaka w'1994 bisha abatutsi benshi batagira umubare ari nayo mpamvu bakomeje kugenda bamukurikirana uyu mugabo kugira ngo azakurikiranwe ku byaha yakoze ndetse anabiryozwe uyu mugabo yagerageje gushaka ibyangombwa bya Suède ngo kugira ngo ayoberanye hari ukuntu aba bajenosideri bagera mu bihugu bita ko ari iby'ubuhungiro bakagenda bagahita bashaka guhindura amazina ugasanga wenda nk'uwitwa wenda nk'uwo Micomyiza aragiye ahise yita wenda ngo kava amahanga agahinduranya amazina ese urabahinduranya amazina n'isura irahinduka ese amaraso wamenye yo azakuva ku mutwe hari ibidashobora guhinduka udashobora no gutuma abantu bibagirwa uyu mugabo rero agiye gushyikirizwa ubutabera bw'u Rwanda nk'uko mugenzi we bakoze ibyaha bimwe bita Paul Rusesa bagina ashyikirizwa ubutabera ndetse akaba yaranahawe ibihano kwishye ibi rero bihita bituma n'abandi ba genocideri bose aho bari bose hose batagomba kwirara ngo bumve ngo ntago bashobora kuba bashyikirizwa ubutabera ahubwo uwaba afite umutima wa kimuntu ugifite umutima wa kimuntu nibura basi umwami Yesu yaramugarukiye mu mutima yagakwiye no kuvuga ati njye werekana ijyane nitange ariko sugira ngo bagira umutima nama ekada ha mutima nama bagira bameze nk'ibigufu batenga ibisimba n'ibikoko n'inzoka impiri uyu mugabo rero nawe agiye gushyikirizwa ubutabera abazwe ndetse anaryozwe ibyaha yakoze rero nagira ngo mbabwire n'abandi ba genocideri bose batuye mu gihugu cya Suède batagira ngo ntago tuba tubaze barahari benshi cyane ariko muri aka kanya ngiye kubabwira abitwa batatu nabo bakenewe cyane rwose harimo ubita Theodore Rukera Tabaro hakaza Claver Beri Nkindi hakaza na Stanislas Mbane Nande abona abandi bajenosideri nabo bari mu gihugu cya Suède kandi nabo vuba na bwangu bagomba kugaragara i Kigali indani babonye mugenzi wa buryo yahageze yaje avuga ngo yaraze ngarima yari abigize urwenya ngo yagiye kubona amaranga ngashuduka ngageze i Kanombe nuko bigenda nyine mu gihe washatse kwigira kagarara Yini Kasuku Media TV ukore subscribe cyangwa ubyihorere twebwe turacyakomeje gahunda yacu.